utangire kuri iki kibazo kimaze umaze iminsi uvugaho aho uvuga yuko umukuru w'igihugu yaburiwe irengero akavuga uti araho uvuga uti ararwaye ararembye ubundi ukavuga uti yarapfuye mu byukuri ukuri nukuhe kugira ngo abanyarwanda banamenye ese amakuru ya Thomas Nahimana aduha afite suruse zifatika ku buryo twayizera hanyuma uranatubwira uburyo nyine inkuru kuko abantu benshi bayifata nkaho byaba ari ugushaka kugira ngo ubone views niko hano babivuga bashobora kuba bavuga bati Nahimana ni views ari kwishakira well nubwo ngubu uwo ngo umupadiri sinzi byeze mu bupadiri ariko nubu araza kukubwira ko uwo mwavugana gatarije arundi dusa byose ava kuri kimwe akajya ku kindi ariko cyane nashaka kukubwira cya mbere ntabwo bintwarira umwanya ibi byo umupadiri usibye ko buriya nawe ntibizagutangaza umunsi nawe reka mbere kuri icyo cya nyuma uko ugagiye mu bupadiri nabaye umupadiri 1999 mu Rwanda nakoze mu Rwanda kugera ku mwaka w'2005 aribwo naje mu Bufaransa naje mu Bufaransa nkora muri paruwasi n'ubundi njye no mu mashuri ndiga nyuma aho mpagarikiye muri 2012 ngiye muri politiki ntabwo nakomeje kwibeshaho n'ubu ndi umwarimu muri kaminuza nigisha duruwa nigisha amategeko ndume byuze kugira ngo mbeho rwose mbakoze kuba batekereza ariko njye ntabwo ari cyo kibazo cy'ingenzi rwose ikomeye ifite ingaruka nyinshi cyane ku buzima bw'igihugu cyacu maze iminsi uvuga ndetse ukayivuga wenyine igihe kirekire uyivuga hashize amezi hafi atanu arenga yerekeye uburwayi bw'umukuru n'urupfu rwe ndetse urabona nagiraga ngo ugombaze icyo kibazo nzi gusubiza mu magambo make adatandukanye na gusa n'uko nabivuze n'uko nabimenye mpereye bwa mbere na mbere ku kajagari kari mu gihugu tumuheruka mu by'ukuri njyewe tumuheruka mu ruhame ku itariki ya 16 z'ukwa kabiri igihe yari mu nama y'abayobozi Kizitara yari bupfe icyo gihe muheruka ubundi naje kumenya amakuru gatoya nakosi gatoya y'igihe yagereye i Londres ku tariki ya 21 z'ukwa gatatu iyo tariki ntigeze agaruka mu Rwanda muri makeya yagiye arwaye mu by'ukuri kandi cyane ageze i Londres abaganga basanga iyo ndwara batazayishobora hakaba ibitaro spesiyalize bijyanye n'ikibazo yari afite biba muri Israheli mu mujyi witwa Haifa iyo hopitali niyo bamujyanyemo kubera ko yari afite ikibazo cya sisitemu nervesi uraza kumfasha ikinyarwanda dore tumaze imyaka 15 hanze niho yari afite ikibazo gikomeye cyane kuko ubwonko burya mu mubiri w'umurabizi teoneste nibwo niyo moteri itegeka ibindi byose itegeka akaboko ngo ugahaguruke ijisho ngo ribone itegeka akaguru ngo ugahagarare umukuru w'igihugu cyacu yaragize ikibazo aho ngaho mu magambo naravuze ngo uko ngishyize mu kinyarwanda mu by'ukuri basanze ubwonko bwarashiririye basanze ubwonko bwarapfuye mu yandi magambo butagitegeka umubiri kandi bemeza ko nta nicyo bamumarira kandi yarababaraga noneho aho rero niho ubwonko butagikora ubundi no gupfa ntaho bihera umuntu apfa mu by'ukuri ubwonko bwarangije gupfa noneho niho bamushyize mu byuma batebanurangwa n'umukuru w'igihugu ntibapfa kumureka gutyo ngo agende niho bamushyize mu byuma ahubwo muri Israheli kugira ngo bategereze icyo umuryango uzemeza cyangwa igihugu kizemeza ariko ntagaruriro noneho rero kubera iki natangiye kubivuga kuko ngenda umunyapolitiki ibyo murabizi ndi umunyapolitiki ndaharanira impinduka mu gihugu cyacu uriya mwanya ndawureba cyane iriya ntebe ndayireba cyane kuko ni intebe y'ibisubizo mu gihugu cyacu kumva rero umukuru w'igihugu amaze amezi atandatu atari mu gihugu ingaruka namwe murazibona muri iki gihugu ko cyifashe ubu ngubu karakadurubaye mubona kose akajagari mubona abategetsi batakigaragara sinzi wowe niguheruka kubona premier ministre niguheruka kubona abo muri parlement ukabona perezida wa parlement umutwe w'abadepite Mukabarisa ukabona perezida wa sena Dr. Yamuremye Augustin ukabona chef perezida wa cour supreme abo bantu sinzi niba mubaherutse noneho rero urampagarikira ibi bishya icyadutangaje no kugira muhiri igihe twatangiye kubibaza aho ngaho nyine iwacu batangiye kugerageza gusubiza bakerekana amavideo duce bakerekana amafoto bakerekana za tweet ati umukuru w'igihugu arahari nta kibazo rwose ari mu kazi ke uko mubibona natwe niko twabibona ariko njyewe ngo nusa amakuru naragerageza kubira abantu biriya bintu babikuye niho twagiye tugaragaza uburyo bw'itekinika hari undi ukora nkatwe ukora uyu mwuga wo kuba YouTube yo kuri YouTube uba muri Amerika yitwa channel yitwa Umutware TV
yakoze yerekanye no mutekinisiye cyane uriya musore wo muri Amerika no mutekinisiye cyane yerekanye ukuntu abantu batekinika biriya bagatekinika za nama batubwira ngo nizo mu rugwiro yigeze no kuvuga urashaka ko nawe ngushyira mu rugwiro ugacaringa iriya meeting yicaye iruhande rwa his excellency we yarabikoze yagiye marabitwereka iyo video sinzi niba utarayibonye uzayereka abanyarwanda twarayibonye yego no kuri ngi ni nzi ndite batekinitse umukuru w'igihugu ari mu kibazo gikomeye nako si ikibazo byararangiye mu gihugu yararangiye ntabwo musubira kumubona urembeze mpagaze ku maguru yombi ndivuza amezi atandatu naranasabaga ngo niba ari mu gihugu koko sibyo wenda shobora kuba naribeshye wenda abantu bashobora kuba barampaye amakuru atariyo niba naribeshye guverinoma kuki ntakivuga amezi atandatu hari roma kuki ntakivuga perezidanse kuki ntakivuga uretse twa tuvideo utamenye uwadukoze ese barinda banavuga ko perezida wacu twamuzi n'umugabo w'intwari n'umugabo wihagaze tumaranye imyaka 26 ntiyatangiye uyu munsi azi kwivugira ibyo abandi batinye waranabivuga yavuze n'umunsi n'umwe yagaragara muri ayo mezi atandatu ngo ajye inyamirambo atari muri twa tuvideo two gutekinika kumubwira ngo yasuye amatongo nta muntu wari akajya inyamirambo atagiye kure wenda wenda ashobora no kuba afite intege nke ntawamenye akajya aho ngaho muri Kigali akiyereka abaturage ati muhumure ndahari reba igihe turimo bya coronavirus abandi hano mu Faransa bimeze gute perezida Macron yashyiraho agafukamunwa akagenda agasura abarwayi akajya mu bitaro agahumuriza abaturage guverinoma yose n'ikibikora iwacu ce hari umwe ugeze mu ntege guhumuriza abaturage babafungiranye bari kwicwa n'inzara n'ibintu bikomeye cyane perezida wacu niba yabujijwe n'ikigo gikora abaturage najye yeje mu gitondo none Padre Thomas ahinduka umunyakinyoma aho rero ntumvuga ngo ibintu bikomeye turi mu kibazo gikomeye wenda babikora kuri ya wenda nta kundi babigenza mu by'ukuri ntabwo bashobora kuvuga ko perezida atagihari batarashyiraho ubundi butegetsi akaba ari nacyo kidutera impungenge twebwe b'abanyapolitiki wenda bazishyiraho ubutegetsi uko bashatse atari mu nyungu z'abaturage akaba ari nayo mpamvu babiduhisha bakomeza kutubeshya ngo araharahararahari ariko wenda gatoya nk'icyo umuntu yavuga iyo ubivuze hari haho wumva ko ushobora kuba nawe utizeye neza ahangaho umuntu akaza nko muri journalism aricyo bita fact checking ese ibimenyetso wabonye n'amakuru wahawe wagize umwanya wo kuyacekinga ku buryo wabonye ko ayo makuru ari amakuru koko afatika amakuru wizeye kuko kugira ngo umuntu atangaze ikintu nka kiriya urabizi ko ari ikintu gikomeye ndetse nawe kuba wagitangaje hari ingaruka kiramutse atari ukuri wabageze umwanya wo checking ibyo bimenyetso wahawe nabo bantu baguha amakuru ngo umenye ko ayo makuru yizewe ngira ngo utangira umupresident wavuze ngo ndi president wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro kandi nibyo abantu bambaza indozo rero bakagira ngo ndi umuturage usanzwe cyangwa ndi umunyamakuru usanzwe president yavuze ijambo mujya mumubaza suruseze mujya president Kagame ahagaze akavuga ijambo aramaze ngo ibyo wabikuye he hari undi mu perezida wigeze wumva abaza ngo ibyo wabikuye he ni ukuvuga se ko atabaza amakuru ahubwo se amakuru ayakura he dushobora kugira amakuru kuri suruse tutavuga ku mugaragaro ndaguha urugero igihugu kiba gifite serivisi de renseignement guverinoma ifite serivisi de renseignement ntabwo uvuga ngo abantu banjye bagiye kuneka ahantu banzanira amakuru ameze gutya ayo makuru mu barayareba bakayaverifia noneho baka umukuru w'igihugu icyo gihe ni bubaye suruse arabivuga ni bubaye umukuru w'igihugu yabivuze kandi abantu bakabizeye ko yabivuze atabihubukira atari byo yarose atari byo kubisaba kubinyerekero ndiyo ntabwo nyobora igihugu nk'uko Kagame akihora ariko biriya byitwa guverinoma y'u Rwanda ikora mu ngiro ntibyo yabona ibintu byoroshye mfite amakuru aturuka aho ngaho mu Rwanda naho amakuru n'abamwegereye kurusha uko mwabitekereza mpabwa amakuru na serivisi de securite z'ibi bihugu by'amahanga turimo amakuru ndayafite neza noneho abatekereza ko wenda nabo bivuga atari byo ntibabivuguruza ese iriya nkuru ntabwo yoroshye kwivuguruza niba ndi kuvuga ngo perezida yararwaye yararembye cyangwa yarapfuye ariho ari muzima nk'uko bashaka kubitwereka yabigaragaje ko uratekereza perezida Paul Kagame uko tumuzi uko imyaka 20 ningahe tumaranye ya 6 wamuvuga ko biriya bintu agaceceka ukwezi kuba amezi abiri ukirisubira amezi atatu uti bazamushyingura amezi atanu amezi atandatu ataravuga niba atavuga niko nta bushobozi afite bwo kuvuga ahangaho umuntu nyine ahita yibaza ati ntabwo nk'ubu ngubu wenda bashi ni ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA cyashyizeho gahunda kigaragaza ko ejo azagirana ikiganiro n'abaturage biciye kuri RBA ndetse bari no gusaba abantu ko batanga ibitekerezo cyangwa se ibibazo bashaka kubaza mu by'ukuri iyo wenda tuvuge n'urundi rugero hari ikindi gihe yigize
kujya kuri televiziyo agirana ikiganiro n'aba influencer cyangwa se abantu bakoresha imvuga nkoranyambaga baba bakunzwe cyane bafite abantu benshi babakurikira agirana ikiganiro nabo ibyo nabyo wenda abantu bakavuga batari ko naho Imana wenda ntafite ukuntu ashaka akamwiyereka we akamwiyereka mu bundi buryo kimwe nuko nawe uvuga uti ni ibitekinikana ariko kugira ngo ibyo bintu tubihuze umuntu abisobanukirwe neza udukurikiye yumve ko ibyo bintu ari ibitekinikano yabimenya ate uravuga uti batumiye abantu baba influencer kugira ngo bajye muri icyo kiganiro ko umaze kumenyekana nawe barabutumiye oya nta nubundi nsanzwe ntajyayo ntago ngiye kutatumira nakupfa ko ari igitangaza Nimeho ku mugaragaro nese ko iki kiganiro gihitisha uyu munsi niba ubukuri nawe bagutumira ibyo uzajye murebe uko bikoze dore ni wowe ubarije iki kibazo urakimbajije mu Rwanda uratinyuka kukimbaza iyi nkuru rwose uyitambutse ejo bazagushyireyo cyakora wabugize ingorane kuko nyine bagufata mu ijosi bati ntuvuge ibyo wabonye iyo kiriya kiganiro bagiye kubaha cy'ejo gifite impamvu n'ubu ngubu uwo nguwo umupadiri sinzi ibyo yize mu bupadiri ariko n'ubu baraza kukubwira ko uwo mwavuganaga atari jye arundi dusa byose ava kuri kimwe akajya ku kindi ariko icyo nashaka kukubwira cya mbere ntabwo bintwarira umwanya ibi byo umupadiri usibye ko buriya nawe ntibizagutangaza umunsi nawe tuzaba tumufite hano ntibyarusesa abagina uriya nawe mahereza we abikaba apfuye nabo yica nabo agira ate ariko uriya nawe ruzamugeraho azisanga atazi uko yageze hano amaherezo ariko ibyo icyo